Amazina yanjye ni Jahman Swanson, uzwi cyane nka Hotshot, mpima fite nyina inshi 5, nijye mu muto cyane muri Harlem Globetrotters mu mateka yayo. Nubwo ari umukinnyi mugufi wa basket ku isi, afatwa nko Goliath yageze mu kibuga bitewe n'ubudutenda agaragarizamo. Bitewe n'ubuhanga agaragaza mu kibuga, bamuhaye akazina k'akabyiniro nka mini Michael Jordan. Michael Jordan waba afite ubumuga bw'ubugufi bukabije. Uyu mugabo ufite uburebure bwa metero 1 na santimetero 35 afite amazina y'amahimbano atandukanye, ariko yose yibanda kugaragaza impano idasanzwe ya basket. Hamwe yitwa mini Michael Jordan, Money Love, ahandi akitwa Hotshot, ari naryo zina rigaragara ku myambaro ye. Amazina ye nyayo ni Jahman Swanson. Yavukanye ubumuga bw'ubugufi bukabije, gusa ibyo ntibyamukomye mu nkokora ngo bimubuze kuba uwo yifuza kuba we. Jahman Swanson ni urugero rwiza rw'Imana idasanzwe ikikiwe n'urukundo, murava, kwigirira icyizere no kutava ku izima. Muri iki kiganiro turi bwibande ku buzima bwite bwa Jahman Swanson n'uruhare rwe mu guteza imbere abavukanye ikibazo cy'ubumuga bw'ubugufi bukabije kimwe nka we. I walk out in stores, I walk by the mirror sometimes and be like, you're handsome, you're that guy. Nitwa Nsengiyumva Olivier, iyi ni isoko y'ubuvumbuzi. Ikaze mu kiganiro kigaruka ku nkuru y'umugabo warenze ku itegeko rigena igihagararo cy'abakinnyi ba basket. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1985 nibwo Jahman Swanson yavutse, avukira mu ntara ya Bronx iherereye mu mujyi wa New York City. Jahman Swanson yavukanye ubumuga bw'ubugufi bukabije buzwi nka dwarfism. Ubu ni ubumuga bushobora guterwa n'imihindagurikire y'uturemangingo ndangasano, genetic mutation, cyangwa se uruhererekane hagati y'abafitanye isano. Uko nako byagendekeye Jahman Swanson. Nyina Sabrina Swanson yavukiye muri Guyana, igihugu giherereye muri Amerika y'Amajyepfo. Sabrina yavukiye mu muryango w'abana 9, harimo basaza be 6 n'abashikiye 2. Nyamara muri uyu muryango ngarurya niwe wavukanye ubumuga bw'ubugufi bukabije wenyine. Iki gihe nibwo muri uyu muryango haragiye kuzaturuka abantu bafite ubu bumuga barenze umwe, gusa abanyabigwi mu mukino wa basket. Ubwo uyu muryango wa Swanson wimukaga uva muri Guyana werekeza muri Bronx ku mpamvu zo gushaka imibereho myiza, ababyeyi ba Sabrina bihutiye kumujyana kwa muganga, bamujyana ku muganga w'abana ngo amwiteho. Umuganga amaze kwitegereza Sabrina yabwiye ababyeyi be ko batagomba kumwitaho mu buryo bwihariye, ko ahubwo bagomba kumwitaho nk'umuntu udafite ikibazo ku giciro cyose byabasaba. Ibyo barabikoze, bamwigisha gukora imirimo yose yo mu rugo ishoboka nk'uko babyigishije abandi. Bamwigishije koza amasahani, gusukura ubwiherero, kwisasira, usibye guteka kubera yuko atabashaka kugera ku iziko. Nyina yamutoje ko nawe ugomba kumwita igice n'andi mazina yose amutubya. Amuha inyigisho ziganjemo kwikunda no kwigirira icyizere. Izi nyigisho yahawe zamuremye icyizere gikomeye, bimuharura inzira yo gukundwa na benshi, kugeza ubwo yatangiye guteretana na Alfred Swanson waje no kumubera umugabo. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1985 nibwo Sabrina Swanson na Alfred Swanson bibarutse umwana wabo w'imfura w'umuhungu, bamwita Jahman Swanson. Jahman ni izina risobanuye ngo umuhungu w'Imana. Nyuma yo kubyara, Sabrina yamaze igihe gito kibana n'ababyeyi be. Nyuma y'akazi no mu mpera z'icyumweru, Alfred Swanson yakinaga basket na musaza w'umugore we Sabrina. Bitewe n'urukundo abo bombi bakundaga basket, iwabo hahora ku mupira basket. Jahman Swanson wari utaruzuza umwaka yatangiye gukunda umukino wa basket ku rwego rwo hejuru. Ubwe avuga ko mu cyimbo cyo kumuha pacifier cyangwa se kakano bashyira abana mu kanwa bakabakanyunguta, we bamuhaga umupira basket. Ntabwo yigeze akuzwa ibya beberu kubera yuko icyamunezezaga cyane ari umupira wa basket. Natangiye gukina basket ni ruhinja. Mu by'ukuri mama afite amafoto yanjye ryama umupira basket, nta pacifier nta na beberu, ahubwo mfite ikintu cya mbere nakunze. Ubwo Jahman yagiraga amezi 11 nibwo yatangiye gukora amacenga ya mbere muri basket. Iki gihe haburaga ukwezi kumwe ngo yuzuze umwaka umwe gusa. Nyina Sabrina iyo yarimo abariye inkuru, hari n'ubwo atebye avuga ko umupira basket wendaga kungana n'umuhungu we mu bunini muri icyo gihe. Hari ubwo atangiye kujya akina umupira cyane, ubundi agatangira gusakuriza abaturanyi be, bagatangira kumwinuba, ariko nyina agakomeza kumushyigikira. Igihe cyo gutangira ishuri cyarageze, Jahman Swanson atangira ishuri, aho yatangiye kujya yiyegereza se na nyirarume akareba uburyo bakina basket.
mu cyimbo cyo kunezezwa no kureba filime z'abana zizwi nka katuni, we iyo yagiraga amahirwe yarebaga Michael Jordan akiga udutendo twe atitaye ku ndeshyo ye. Jackman Swanson yatangiye kujya afata inkweto za marume we mu buryo bw'ibanga akazambara, ubundi agakina basket mu mbuga y'iwabo. Ubwo Jackman Swanson yuzuzaga imyaka 8, nyina Sabrina yamukurikije undi mwana w'umuhungu yise Justin Tompkins, nawe wavukanye ubumuga bw'ubugufi bukabije. Sabrina yavuze ko bitari ibintu byoroshye kurerera abirabura muri New York, yaba bakuru cyangwa se abato. Ibintu byatumye abajyana mu makipe ya basket mu rwego rwo kubarinda ibyago igihe yabaga agiye mu kazi atari kumwe nabo. Sabrina yahoraga babwira ati, mwitume ingano yanyu y'urwitwazo rwo kwiyumva nk'aho ntacyo muri cyo mu buzima. Bakuze banyuzurwa, batukwa, bagasuzugurwa mu buryo bwinshi, gusa inyigisho za nyina nizo zakomezaga kubarimamo icyizere cy'ejo hazaza. Mbere yo kujya kuryama babanza gukora pompage 100 kugira ngo bagire imikaya irangwa n'abakinnyi ba basket. Jackman Swanson yatangiye gukinira ikipe y'ikigo ya basket mu mashuri yisumbuye. Yari mugufi gusa akomeye, abangutse, no kumukuraho umupira yafashe ari imbogamizi ku bakinnyi ba basket. Yabaye icyamamare mu kigo, akundwa n'ingeri zose kubw'impano ye y'agatangaza. Basket yatangiye kumufungurira amarembo mu buryo bwa mikoro binyuze mu kumuha scholarship cyangwa se bourse, gusa arabahakanira. Nyina avuga yuko ashobora kuba yarabangamiwe cyangwa se yaragize ubwoba bwo kutisanzura muri icyo kigo. Byarangiye agiye muri college yitwa Monroe iherereye muri Bronx, aho yavukiye n'ubundi ari naho yakiniye amashampiyona agiye atandukanye. Rimwe mu mpeshyi Jackman Swanson yakiniye mu mukino wamuhuje na Edgar Sosa upima metero 1.88 wahoze ari ikimenya bose muri Louisville mbere yuko ajya gukinira mu Butaliyani. Muri uyu mukino byatangiye bamukomera, birangira bamufana nubwo ikipe atari yacyuye intsinzi, gusa yarigaragaje cyane. Gusa icyo gihe ntabwo aribwo yabonye amahirwe yo kujya mu ikipe nkuru, dore uko byagenze ngo ajye mu ikipe nkuru. Uyu munsi mu mwaka wa 2025 Jackman Swanson akina ikipe nkuru yitwa Harlem Globetrotters ibarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi kipe ibarizwamo abakinnyi barebare gutya. Ni gute yagiriye icyizere umukinnyi mugufi gutya? Mbere yuko Jackman Swanson yubaka izina nka Hotshot mu mukino wa basket, yabanje kubaka izina mu mafilime agiye atandukanye. Avuga ko yuriye indege imukura muri New York City yerekeza mu mujyi wo mu Butaliyani witwa Venice, aho yari agiye muri shoot ya filime. Ari mu Butaliyani, Jackman Swanson yatangiye kujya akina basket, akayikinira kuri beach yari aho hafi, abikora mu buryo bwo kwinezeza. Bitewe n'ingano y'igitangaje, abantu benshi bahururaga umukino wose yakinagamo. Ubwo inshuti ze zamusabaga kongera igihe cyo kumarayo, yatangiye kujya yifata amashusho arimo akina akayashyira ku mbuga nkoranyambaga akoresha. Imwe muri izo video yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze yarakunzwe cyane, iza muri video nziza zo kuri YouTube, birangira igizwe cover y'urukuta rwa Yahoo. Buri uko yakinaga nyuma y'icyo gihe, abantu benshi batangiye kujya bamufata amavideo atandukanye bakayashyira ku mbuga nkoranyambaga zabo, kubera ko bari bamaze kubona yuko video ze zicuruza. Nyuma yo kuba ikimenya bose ku mbuga nkoranyambaga, Jackman Swanson yatangiye kugira amahirwe yo gukorana imyitozo n'abakinnyi bakomeye barimo Jamie Foxx na Terrell Owens. Nyuma yaho nibwo ikipe yitwa Harlem Globetrotters yamwegereye iramugerageza, birangira imushimye, none uyu munsi ni umukinnyi ukomeye cyane muri ikipe. Mu kibuga ntabwo yitwa Jackman Swanson, ahubwo yitwa Hotshot, mu gihe hari abafana benshi bamwita Money Love, ari naryo zina akunda gukoresha cyane ku mbuga nkoranyambaga ze. Kuva kera kose kugeza uyu munsi, Jackman Swanson agendera ku rukundo akunda umukino wa basket n'icyizere yigirira. Rero iyo wigirira icyizere, uba ushobora gukora buri kimwe cyose, ukagira buri kimwe cyose, ukanasoza buri kimwe cyose, kubera yuko icyo ari cyo dukeneye kugira ngo tubeho muri ino si. Dukeneye kuba abo turibo kugira ngo dutsinde. Vibe agiriye ari mu kibuga, nawe mubonye wongera kwifuza guhomba umukino arimo. No hanze y'ikibuga kandi niko aba ameze. Jackman Swanson aganira nk'umuntu mukuru uvuga amagambo y'ubwenge, gusa ntibimubuza gucishamo ngo atebye. Njyanyuraho bazika ibikoresho, nkanyura kuri za mirwari nkahita mvuga nti uri bogari nyine urabizi bibaye byiza. Amwe mu magambo yamukoze ku mutima harimo n'ijambo rya Lil Wayne
harahavuga ati ndibuka Lil Wayne hari post yashyizeho ivuga kuri ibyo avuga ngo buri wese aranseka kubera ko ngaragara nk'umuntu wihariye ariko nanjye nseka buri umwe wese kubera ko bagaragara kimwe. Jaiman Swanson agira inama buri wese avuga ko buri wese akwiriye kuba uwo ari we akikunda kandi akigirira n'icyizere. Agira inama abanyuzura abandi aho ababwira ko atari byiza kubera ko hari abiyambura ubuzima biturutse ku bikorwa byo kunyuzura. Ntabwo ari byiza, hari abantu bari kunyuzura, ntabwo ari byiza, ntabwo binejeje. Abantu bariyahura by'umwihariko abana. Mu busanzwe Jaiman Swanson ni inshuti y'abana. Nkunda abana, nkunda kuba ndi mu bana kubera yuko babasha kunyisanishaho cyane. Yatangiye kujya azenguruka hirya no hino ku isi mu bikorwa byo gutera inkunga abana bavukanye ikibazo cy'ubugufi bukabije nk'uko nawe yavutse. Kugeza ubu ntabwo abazi Jaiman Swanson bakibona ubugufi nk'urwitwazo. Jaiman Swanson yigeze kuvuga ati don't believe the height, believe the hype. Tugenekereje mu rurimi rw'ikinyarwanda bishatse kuvuga ngo ntukizere uburebure ahubwo jya wizera ibyo ushoboye gukora. Ni munyemerere dusoje ikiganiro ahangaha cy'uyu munsi, tuzakomeza ubutaha. Nitwa Nsenyumva Olivier, iyi ni Isoko y'Ubuvumbuzi, naho ubutaha.